rwemeje ko hari abakozi barwo bari gukurikiranwa bazira imyitwarire mibi ngo agaragaza ko ari ibintu bisanzwe bibaho cyane ko turi n'urwego rwihari kuki bakemeye noneho none icyo mbaza amagereza afunze abantu bakeko ibyaha by'iterabwoba kari bo batemerewe gusurwa n'imiryango mu rwego rwo gukusanya amakuru abantu barakubwira bati twakoreye iki gihugu kiyote ariko uragera muri gerezo urasuzugurwa n'umuntu ukibaza uti ati baramutse ya applying agasaba akazi ati haba harabaye ibindi ati twubashye perezida wamuhaye akazi ati wubwe keretse niba bari ku byaha by'iterabwoba barashaka gutambamira umwanzuro wo kohereza abimukira mu Rwanda we wagira umuntu impuwe ukabugaburira ibigori gusa ni nk'ukuntu ababyeyi tuba tuzi ngo leta izaturerera abana makoro se wenda ari bugaragare kuri televiziyo avuga ati u Rwanda twavuganye ko ugomba gukura ingabo zarwo mu burasirazuba bwa Kongo kugira amahoro aboneke ikiza agiye burankunda abagabo iyo baganira buri umwe afite icyo akeneye ku wundi twigire kuri za nkuru rero zirimo n'iz'abamotari hari ahantu hari inganda hano mu murenge wa Runda ubu bazitegetse kujya zifu funga saa moya ngo hari umukozi wa leta utaha saa mbiri ngo ukeneye gusinzira oya uherereye mu bice bigoye ufite inkuru ariko kwicuzizaho biragoye tera inkunga mama urwa gasabo tubashe kugera mu turere twose tw'igihugu inkuru zanyu ntizigasazire mu nzira nimero yacu inyuzwaho inkunga ni 079 ijana 93 ku bushobozi bwawe bwose uhereye ku giceri cy'ijana tera inkunga mama urwa gasabo yego nshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri nyubako ya Mike muri Mike ako karenge kari mu ibara ritukura iyo urebye hasi ibara ritukura aribona harimo nomero za telefone wahamagara ako karenge kanditse mu Scovia Fashion ugakurikire kare kujya mu iduka ngo pi kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa gana Scovia Fashion House muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mickey winjira ahakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera kuri ubu kandi tufite umwihariko w'uko dufite aturiye ibadodera modeli zose mwifuza ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 07/74/48/443 cyangwa se 07/08/25/84/084 Scovia Fashion Shop style with us none se nibasaga ubwo twananzitse twanagiye kandi twananzitse ubwo twagiye nje nibajije ikibazo kimwe gikomeye urwego rw'amagereza RCS rw'amagororero ta ko nta muntu kiba muri gereza mu Rwanda ko bari kugororwa none se noneho ukajya kugororwa noneho ukajya kugorora umuntu utarakatirwa uretse gato samwe Ibyo nubwira ngo hari ibintu tuba dufite bya efemisime bimeze ukuntu usanga nta n'igisubizo biri butanga kurusha uko twagahaye ikintu nyito yacyo tugakora iki kintu yego kuko muri twibanda ku nyito y'ibintu kugira ngo tugire tunyana nk'abari hejuru y'amagi kuruta serivisi ziri butangirwe muri icyo kintu mu mategeko urwego rw'igihugu nibyo pe dukeneye kugorora abantu ariko se umuntu utarakatirwa uramushyira mu rwego mu mategeko abadepite barimo bayarebye byaruta ukazabashakira hari kasho yabo batarahamwa n'ibyaha Nuno haba amaze gukatiruka bari bujya kugura mu mategeko cyagihe bayarevisa abadepute twari mu parliament nyuma basozaga bavuga ko akatiwe igihano cy'igifungo hawe ntawe bajye bakati igihano cyo kugororwa reka bagukatira igihano cy'igifungo naye amategeko dufite cyanditse ubu ngubu urabona mu cyongereza dufitemo igihano cy'igifungo mu cyongereza ni prison imprisoned urwo rwego rwigorora n'ibishyi byose reka ngwite uko biyita kuki ibintu byarinze ejo twavugaga tuti ushobora gutwika inzu ariko akotsi gatoya katakagaragaza ko mu imbere mu nzu harimo ikintu kiri gushya ariko mu cyara abantu bajya bateka bagashaka guhisha ibiryo sibyo noneho wagera nk'ibyo ugasanga ntanitegura byamenetse hejuru umutonyo kagwamo ukajya kubona ukabona ko utsi karazamutse cyangwa se hejuru hanyuzeho nk'imbeba igushijemo nk'icyondo hejuru nko mu gasombe
uri muvanga urumva kuki byarinze kujya kugera aho hose kandi hari ibyavuzwe mbere ikigo ndabyemera ko kiba gifite amabwiriza n'amategeko mbona bita bigaragaza n'imikorere irimo kwimeza yes ni kuvuga ngo umuntu abashobora kuba yanahohotererwamo yarenganyirizwamo yagirizwamo bikazajya kumenyekana umuntu yarageze ku rwego rwaho nka wa wundi wanavuze ngo gye narinze niyo nkurira minda cesa niyo kesi bakanze se batireka tuvuga ibiri kuba nyabuno umuntu atazajya mu nkiko ngo RCS ngo yafunze umuntu akurira minda aho yamufunze ubundi naruno rubanza rwarangiye ezo cyangwa bizarangira niba koko byarabaye ashobora kuzaharanira uburenganzira ashobora kuzikuramo inda igikomere icyo ari cyo ashobora no kuzarangira da bikarangira kihanagura ese byagenda bite reka dusome ino nkuru bataza kujyaho nitwe tuyiremo ejo twababwiye ko byari bimeze ibyavugwaga ibyavugwaga abanyiri kubivugwaho baravuga ati ibintu byamenyekanye reka tugire ibyo twemera byibuze ushobora no kubivuga akavuga ati reka ntange ejo ntabwo twasomye ngo ikinyamakuru cy'ijwi ry'abongereza cyahamagaye abanyamerika y'abanyamerika cyahamagaye bakakijya bakibwira ngo shwida nibyo bintu ntabihari bakabihakana bimeze nka ya story ya directrice wo kuri cya kigo cya groupe scolaire kongera dusome iyo nkuru se y'uburyo babihakanaga reka twifate yigezeho RCS yavuze ku bakozi bayo bakurikiranyweho imyitwarire mibi natwe nibyo twavuga ko yari imyitwarire mibi yego urwego rw'igihugu rushinzwe igorora RCS rwemeje ko hari abakozi barwo bari gukurikiranwa bazira imyitwarire mibi ngicyakora ruhakana amakuru avuga ko hari ababa bari kwigaragambya biyicisha inzara tujye mu bifugo byabo turebe tubajyane muri forensic bapime mu bifu icyoho kirimo urumva se bakirirwa bajyayo urabona n'ibyo bintu byanyuze ku isaha birimo PR kiza nuko hari ibyo bemeye twe erega ntabwo ejo twabashinjaga cyane hari icyavugwaga bene cyo bakagihakana kuki bakemeye noneho cyangwa se bafite uwo bakemera n'uwo bagihakanira nibyo njya mbona hari ukuntu ugira gutya ugasaba amakuru muri rwa rwego rushinze kuyatanga rugenza ibintu by'abantu basekuranye n'ibintu by'ibikuta by'amategeko wamuhamagara uti nyakubahwa ibintu ndi kumva aba hari umuntu mwataye muri ya yandi cyangwa niwe wayitayemo cwe akongera akubwira ati ndaje ndi bukubwire mu kanya ukajya kubona ukabona agiye ku isaha byose arabirangije kwibaza ninde wazanye mbere corona usabye ni harayansubirije ariko buriya nako message igihe cyose iyo duhuye n'izo nzego turamubwira ngo ariko yatugusabye amakuru tukabona aho kugira ngo yaduhuye isu yashyira ku isi kandi ari twe twayazanye hari igihe wayakwisabiye ubu nsubirijeyo niho nzajya cyangwa se uvuga ngo ntuzi uwo yasimbuye agiye asimbuye w'umudamu yego uwo mudamu uwo yasimbuye wari umugabo mbere urwego rugitangira rwa RIB waramubazaga ndibuka nanjye n'umwe mu bamubajije makuru ajyanye n'ibintu bye byabaye akakubwira jya kuri Twitter oya igisubizo cyari jya kuri Twitter noneho tugere tujya mu nama tuzajya kuri Twitter tumenye ko nta kazi ugishinzwe uwari uyoboye n'ubungubu jano atubwira ati ndaje ndagikemura nta minsi ibiri yashize atamusimbuje kuko bakugira tuhere turi kuri Twitter akuziko ashyiraho undi hari none nabonye n'ubwo byaratangiye kuba ni nk'aho bakubwiye ngo jya ku isaha uri bubisange ugomba kujyayo da mu minota mike bimaze kubikora gutyo uhita nyine ubona akabasaje ibimenyetso bigaragara kumva akavoyisi ukumva uduki kibazo byose wayakwatse kuki utayampaye abo nkorera niba cye pa raporo yabo bake basigaye se ntago babarwa reka wenda ibyo ngibyo tubireke batavuga ngo ni amateka tuzindukiyemo muri iyi mvura mu gitondo naba rero nibyo twibaze turibaza ibintu biravugwa bimaze igihe kuva mu kwezi k'atanu bari atandatu ngo yarageze ndavuga ibintu byatangiye kuvugwa mu kwa 12 bivuga ko atandatu azagera ejo bundi none se nge ndibaza n'ubu ngubu ibintu bimaze icyo gihe cyose umve kaya makuru yahawe umunyamakuru atari umunyamakuru wayabajije umva kuva yayahawe umvaze kuva ku munsi w'ejo nibwo hatangiye kuvugwa amakuru kuva ku munsi w'ejo yatangiye kuvugwa ejo oya aho ho abantu nuko ejo ngo yabyumvise cyane mu majwi uyu mwanditsi yabanje kwikingiza utuntu tuba tuvugirwa mu matamatama ariko nyine ukumva
ukumva nk'akaboko ukumva bimeze nk'utuduhira yanditse yanditse ngo ngo ikinyamakuru ngo cyabonye amakuru cyayabonye nyineze cyayashatse ikinyarwanda kirakomeye umunsi w'ejo nibwo hatangiye kuvugwa amakuru yuko hari abakozi ba RCS batangiye imyigaragambyo yo kwicisha inzara bavuga ko bafungiye ubusa mu gihe kigera ku mezi atanu amakuru yavugaga ko abo bacungagereza bagera ku 35 ngo barimo kwicisha inzara kuwa batangiye kwicisha inzara ku itariki 19 z'ukwa kane hari haciyeho iminsi hita tine ugashobora kumara iminsi ngaho atari yagapfa ko bavuze niba ari ibari itanda irindwi irindwi se bwa wapfuye cyangwa uraba wahuhutse nta gategejwe rya irindwi ntacyo waba ukibashije gukora utabonye icyo kurya uri complete nyuma y'iminsi irindwi nise siyo yarishije sinumva ariyo hafi yarishije no kwinywesha amazi ntibyakunda aho bafungiye ngo mu ishuri ry'amahugurwa rya RCS riherereye mu karere ka Rwamagana umuvugizi wa RCS CSP kubw'Imana Therese yemereye igihe ko hari amakosa hari abakozi bayo bari gukurikiranwa bitewe n'amakosa bakoze mu kazi bwana rafikiye baramusimbuje ubu nyine nahanga hatu ni nka kwa kundi tujya tubona ariko n'ejo twabyibajijeho tubonye uwo ijwi ry'abanyamerika ryabajije turavuga tuti uyu nguyu byagiye Rafiki ntakiri Rafiki yango muri RCS nta kantu karimo hano kitwa wungirije cyangwa wagateganyo cyangwa nawe mbere kandi urabyibuka ko mbere uko tubona kuri cya gihe nyuma ya pasawuti yabo urayibuka kavuga tuti imbere hari abanje gukwirakwizwa amakuru avuga ko nawe yaba ari aho ngaho nyuma tumubona muri pasawuti turavuga tuti ubuvugizi aracyahari cyangwa umwotsi byarangiye hari n'ibindi nawe urumva ibintu byarahindutse ntawe abimenye yahinduwe ryari uyu muntu ntashyirwaho na cabinet CBC ni ikizamini reka reka asaba sande se urumva iryo peta riryande abarubamo aho muri urwo rwego nyine ashyirwaho nande ushaka gusanga bafite ukuntu babishyiraho ibintu byo gushyiraho nabo na nyobozi yabo ni umwanya apiganira wenda strictire yabo sinapfa kumenya uko iteye umuvugizi ubugizi abakomeye umuvugizi akomeye abo muri level 2 cyangwa muri level 3-1 ubwo rero ari muri zo level ubwo dukuyemo amakuru y'uko nyakubahwa Ante Teresa ari we muvugizi w'urwo rwego ngo agaragaza ko hari ibintu bisanzwe ari ibintu bisanzwe bibaho nimwe muri gahunda y'uru rwego yo gukebura abaguye mu makosa igihe cyagenwe cyarangira bagasubizwa mu kazi bidasubijwe mu kazi nyine urataha 35 bazasubira mu kazi warasiyesi iri gukora 35 batarimo ibaza ari nko mu ruganda produsa abazi igisohoka amahirwe nuko bashobora kuba bafite benshi ejo ndetse sinakubwira ko bakoze pass out bagahita basimbu bakabona n'uwo basimbuza nde bakabona rero ko umva araba staff n'abayobozi babo pass out sayi sivamo n'abayobozi se bantu se basohoka badafite abantu babo ofisiye muri urwo rwego ukora pasa utabantu basohokamo bafite wagiye harimo bagateganya muri buri mwanya imyanya 35 kuziba ni icyuho hari abantu b'inzi bacyuho benshi cyane cyangwa haracyarimo icyuho bari gukoreramo nyine bajya ngo abanze banabagorora n'ikigo gishobora kuba cyahura n'ibibazo ariko niba ushaka kuvuga ati reka nitonde nimerewe gutya ndabizi ntibazandenze iyi minsi bamfite kubera ko akazi twakoraga batarabona bahita bakajyamo 35 bitonde inkundura ihite bavuge barangiza dusubire mu mvura ihite tugaruke mvura ihite turangiza amakote yanyagiye tuyayegeke harira ngo CSP kubw'Imana yavuze ko abo bacungagereza badafungiye mu igororero rya Rwamagana yego icyo nicyo ngo nk'uko hari abagiye babitangaza batyo nta babitangaje ahubwo ko bari mu ishuri ry'amahugurwa siryo byavugwaga se ishuri ry'amahugurwa n'igororero rya Rwamagana bi ni ibintu bibiri bitandukanye ku ishuri ry'amahugurwa rero niho haba hari ishami rishinzwe imyitwarire aha RCS ihashyira abakoze amakosa ikabigisha byaba ngombwa ikanabahana ibyo byo ntacyo mu kazi buntu wese arahanwa wakoze amakosa ubu rero abahari bariyo mu buryo bwemewe n'amategeko ateganya cyane ko turi n'urwego rwihariye atugenga cyane ko turi n'urwego rwihariye kwiharira ko barihariye numva no guhana abahana byihariye uretse abanyeshuri niba abandi baca akanyavu baca guca n'umu
Mbunda bagakwita. Uretse ikigo uretse ibigo bya primaire byo mu cyaro bambara kimwe sugira ngo hari abandi barihariye. Ngo kuba hari abantu bakoze amakosa bari gukurikiranwa sinumva ko hari ikintu cyagakwiriye guhuruza inzego. Ndagira ngo iyo nkuru muyisome neza tuyisubiremo neza kuko hari ibintu njyewe ntumvise kandi byakabaye byumvikana. Iyo magereza ko nabonye ibintu byabo ngo birihariye. Oya, birihariye. Aragiye ubwo nihuza nzira ritangiye kwanga reka mbanze inkuru ngigereho nyisomere neza byihariye nanjye nyine numva nayo ndabona ikiriyo cyihariye bahano ko bihariye urwego rwihariye wa muntu nimara abavandimwe bariyo bashobora kuba bafite ikibazo ariko ibintu birihariye ni ukuri kose no kubitangazaho urabona ko byihariye bihabwa umuntu kubitangazaho urabona ko ndayibonye ayibonye yanditswe ku munsi w'ejo saa cyenda n'iminota 40 na mushuti wanjye witwa Yohana Desire kandi rwego rurihariye kwiharira rwo rurihariye ndigana kubwira ko ibintu byabo byose byihariye kandi abakozi ijana na 35 ntibari mu kazi ese niba hari aho bafashaga gucunga umutekano gukora amadosiye gufayiringa ibintu ubu harimo abastajeri abastaje ubwo ni hahandi nyine uzasanga harimo ibibazo uvugize mushya rusanzwe umuzi ndarengana ubwa mbere mubonye cyakora hari imodoka zabo njya mbona zigenda gutya muri ino mihanda ya keke 18 aveni njya ndabona njya nzibona ndakora n'ubwa mbere mubonye bavandimwe mwagira gute murihariye kizababaho barihariye pe muzahanwa byihariye ntangira reka nsomere byose RCS yavuze ku bakozi bayo bakurikiranyweho imyitwarire mibi yanditswe ku itariki 26 mata 2024 ako rero inkurira ntihariye koko uhitihariye bamuhamagara ashira amasogonda nkabona muri telefone yanjye yanditseho ngo nta network iyi nkurira ntihariye nayo reka tugende urumva yego nsanga amagereza ansanga abayobozi b'amagereza bararegwa icarubozo irubavu bidaciye kabiri umuyobozi w'amagereza wa Ririma bamukurayo we ntabwo yarezwe ariko Ririma naho uretse gato bitaratera kabiri uw'igicumba kubitwa n'abafungwa abacungagereza bamurinda cyangwa batoya baba bafite ntabwo birutse barasohoka bahagara ahirenge bareba uko diregiteri akubitwa barafana rwose diregiteri kugeza ku rwego rwo kubita diregiteri akubitwa n'abafungwa avunika ukuboko ageze i Kigali nk'umuntu uvuye kwivuza baramufunga hashize iminsi baramwirukana ukubitwa n'abafungwa bigize icyaha cy'umukozi cyangwa amakosa uyu mudamu washubije afite abagabo batari bake bavanye nawe mu gipolisi bajya mu gukora mu rwego rw'amagereza yego umenye agahinda bafite ese we yagiye ho ryari umuvugizi yabaye umuvugizi ryari umuvugizi da indes nta oya uyu turimo tuvuga ni CSP kubw'Imana Teresa nyine mva ibya Teresa ndavuga ku muyobozi wa gereza wungirije ntabwo mvuga Teresa undi wungirije muhisoni ni muhisoni yego abantu barakubwira bati twakoreye iki gihugu tuyote ariko uragera muri gereza urasuzugurwa n'umuntu ukibaza uti hakaba n'igihe umuntu avuga ati ndacyubaha runaka kubera ko ntakwiye kumwubaha ariko nibuka ko perezida ari wavuze ngo ahabwe aka kazi ati twubashye perezida wamuhaye akazi ati wubwe ati baramutse yapurayinga agasaba akazi ati haba harabaye ibindi atari kuko ashyirwaho na perezida ati kandi tuzarinda dushyingurwa tucyubaha uwamuhaye akazi ubundi ngo ubwubahane buri hariya nuko abantu bashyizweho n'inama y'abaminisitiri perezida akaba ari businda akemeza nawe ubundi ivumbi riratumuka ngaho soma iyo nkuru sha tutangire reka tugende urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora RCS rwemeje ko hari abakozi barwo bari gukurikiranwa bazira imyitwarire mibi icyakora ruhakana amakuru avuga ko hari ababa bari kwigaragambya bicisha inzara
kuva ku munsi wejo nibwo hatangiye kuvugwa makuru yuko hari abakozi ba RCS batangiye imyigaragambyo yo kwicisha inzara bavuga ko bafungiye ubusa mu gihe kigera ku mezi 5. Amakuru yavugaga ko abo bacungagereza bagera ku ijana 35 batangiye kukwicisha inzara ku itariki 19 mata 2024 aho bafungiye mu ishuri ry'amahugurwa rya RCS riherereye mu karere ka Rwamagana. Umuvugizi wa RCS CSP Kubwimana Teresa yemereye igihe ko hari abakozi ndagira ngo wumve ukuntu iyo nkuru itangira. Teresa nako umuyobozi w'urwego rw'amagereza nako amagororero yafashe ikaramu arandika yoherereza igihe iyo nkuru mu munyamakuru yarangiye yitara yayitangaje yayikoze iki yaye hawe yaritangaje komeze amakuru yavuga ko abo bacungagereza nyine batangiye kwishisha inzara ku itariki 19 mata aho bafungiye mu ishuri ry'amahugurwa rya RCS riherereye mu karere ka Rwamagana. Umuvugizi wa RCS CSP Kubwimana Teresa yemereye igihe ko hari abakozi bayo bari gukurikiranwa bitewe n'amakosa bakoze mu kazi agaragaza ko ari ibintu bisanzwe bibaho nk'imwe muri gahunda y'uru rwego yo gukebura baguye mu makosa igihe cyagenwe cyarangira bagasubizwa mu kazi. CSP Kubwimana yavuze ko abacungagereza badafungiye mu igororo rya Rwamagana nk'uko hari abagiye babitangaza batyo ahubwo ko bari mu ishuri ry'amahugurwa i Rwamagana. Mu magambo ye ati ku ishuri ry'amahugurwa rero niho haba ishami rishinzwe imyitwarire aha RCS ihashyira bakoze amakosa ikabigisha byaba ngombwa aho bari naho n'inkigororero kuri bakanahanwa. Ati ubu rero abahari bariyo mu buryo bwemewe n'amategeko atugenga. Yego iyo umunyamakuru ava afite ububasha bayabajije ngo umuntu uhanwe mu buryo bwa discipline afunga igihe kingana iki agororwa igihe kingana iki yakoze ko buriya nabyo wamugana bisaba iminsi kubera ko ufunga rye ugogorora umuntu igihe kingana iki kugira ngo umwirukane cyangwa polisi kugeza aho amezi 5 ashize ntabwo nzi niba polisi ariko bakibikora ariko ureye hejuru y'amezi 4 iyo bagufunze igihe kirenze amezi 4 wa winjiye muri kategori y'abazasezererwa iyo uri munsi yayo uzagaruka mu kazi niyo yagukatiye icyo gifungo niba ariko nakita cyangwa icyo gihano none aba bakata igihano kingana iki mu gihe kingana iki icya kabiri yaba polisi cyangwa igisirikare nk'inzego nazo zihare zifite uko zihana abakozi babo mu buryo twakwita gufunga ariko bwa disipurine imiryango yemerewe gusura abantu babo none icyo mbaza amagereza afunze abantu bakekwaho ibyaha by'iterabwoba ko aribo batemerewe gufungwa gusurwa n'imiryango mu rwego rwo gukusanya amakuru oya ngo ni kugirana imibanire n'abo bashinzwe kurinda none ikosa urumva ko n'abavuga ko ari amakosa amakosa atandukanye at'umuryango n'umuntu muri iyi nkuru yayigeze asubiza inshuro imiryango yasuye aba bantu aba imiryango ya buri munsi iravuga birirwa ku magereza kuri iyo gereza batonze umurongo basaba kwinjira hanyuma ya nkuru y'umugore wakuyemo inda wenda ibyo byo n'uwaraye convention yavamo ariko iyi nduru yose irota urabona muri hari ukuntu induru ivuga bakavuga ngo niyo ubusa ariko haba hari uyivuze amagereza araho kuza kuvuga ko abantu babeshya bakabya niba urwego rw'amagereza rutabasha kurangiza iki kibazo icya mbere mu ofisi hari ureba haruguru yo kwa Gitwaza umwuka w'Imana ntabwo ugerayo barimo barayorana ntushobora kumenya uri buhita n'undi ofisi ziracyabaho ngaho se bakirubirizi atu namenye icyo bazize haba harimo inkizi bateye intanga baturanye rwose umwuka w'Imana ntabwo bakiyegeranye nawo harimo umwuka w'Imana rwose ubu sinzi ikirimo ibyo bibazo rero biriyo bikwiye gusuzumwa birenze kuvuga umucungagereza ufunze bakareba senior officer barimo bagaraguzwa agati barakaye umujinya bagasigara ku kintu kimwe navuga ngo nk'akagozi kabaziritse kuba perezida Kagame uwo bita fande kuri bo umuntu urimo kubagaragura kuko ari wamuhaye akazi bakavuga ngo yahawe akazi na fande wacu azaguma abafande kuri twe ko nta mahitamo ariko ko niko kagozi konyine kabaziritse abaye atari we mwakumva inkuru mbi abantu harimo n'abarimo gusezera muze kureba urutonde
rw'abofisiye bano bavuye kwiga bakaza bambaye za nyenyeri bahakora umwaka umwe agafata icyemezo agataha bakamwemerera akavuga ati imirimo yose irakorwa nakora umurimo wose havuyemo gukoreshwa n'umuresha gukoreshwa n'umuresha ntabwo rero wambwira ngo hari ubuzima nta buzima buhari inzego zose ibyo zikora zibe zizi ko magereza hari ikibazo niba hari umuyobozi ushinzwe kugenzura ibi bintu niba hari urwego rushinzwe amagereza nirujye kumenya icyabaye gituma intambara irimo kurota urwego rwagenzura CS ubwo ni uruhe hano hari icyo uyu muvugizi yavugaga ngo ubundi kuki amakuru arimo gutangwa n'abadafunze nanjye nicyo nibazaga aha icyo nicyo kimuha igisubizo cy'uko ikirimo kuba kidakwiye kuba niba umuntu wakoze amakosa ataka we wenda yanabeshye abasigaye n'umukazi bakakubwira baterega ngure mubwo bagenzi bacu bagiye ngiye kukazi ariko sinzi ko ejo nzasubirayo igihe abakozi bose batangiye gukora batyo ndagira ngo buri abantu bazi ngo urwego rw'amagereza ni ikintu cyoroshye urwego rukomeye runihariye nk'uko uwo muvugizi yabivugaga runihariye pe inzego zirangaye ruriya rwego rukajyamo akavuyo abanyabyaha bahari bahafungiye bayobora kandi bayobora gereza mukisanga bayobora no mu bice bimwe na bimwe hanze kubera ko bahawe ubwisanzure kandi gufunga ni ukukubuza kwinyagambura kugira ngo umuntu agukontorore noneho nubona bikubangamiye ejo ntuzongere kandi muri bari abantu bahari abantu bagize ububasha kuri rubanda cyane ubu ukavuga ngo ibintu by'amagereza ngo ni ibintu biraho ari ibintu bikomeye nini bavuga ko ari ibintu byoroheje umuyobozi w'amagereza cyangwa urwego rwabo nirutere mu ofisi rutume itangazamakuru batubwire icyabaye turabaza ibibazo turi abanyamakuru barenze umwe urebe ko abantu babona igisubizo ntacyo bafite n'icyo bafite n'icyo kubwira umuntu utababajije kubera ko njyewe icyo nemera abantu bafite amakosa ntibabahane kubafunga ntabwo ari igitangaza kuki babafunga abana ntibasura ababyeyi abagabo ntibasura abagore abagore ntibasura abagabo ababyeyi ntibajye kureba abana ntibanamenyeshwe icyabaye ntibanamubwire bati uyu muntu wenda ni disipurine nibashaka kubimenya twasanze afite ibintu yinjiza muri gereza agacuruzanya n'umufungwa ntabwo utahukuta umwana wanjye warampemukiye umugore amubwira ati wa mugabo we ayo manyanga wayatangiye ryari umugore bamubaza umugabo amubaza ati ko agiye ku kazi ibyo ngo butiriganya wabuje mute none igihano ni iki bano bantu nubwo bakoze amakosa ariko bayakorera sosiyete urumva niba hari ibikorwa bakoranye n'abafungwa abo bafungwa bafite ibyaha bakoreye sosiyete niyo mpamvu bajyanywe ahihariye none se ubwo ikibazo koko ni abatatse cyangwa ikibazo ni icyatumye batata uyu ukavuga ngo niko bisanzwe kuki kuri iyi nshuro aribwo batatse hajemo n'akantu k'inzara kugira ngo babarinde babona n'umuyobozi mukuru kugira ngo babone icyo babasha kumubwira hari inzego rero zirenze uru rwego ntekereza kuko urwego iyo ruriho ruba rufite urundi rubaza icyabaye nibajye babaze harimo harabiki nibamara kumva ibyo abayobozi bavuga basanga abantu bafunze babaze imiryango y'aba bantu bafunze kugira ngo bumve porosedire isanzwe ku bakoze amakosa niba irimo no kubahirizwa hano keretse niba barega ibyaha by'iterabwoba nta terabwoba ririmo keretse niba byihariye wenda ari yo mpamvu ibyaha bavuga ko umuntu adasurwa n'uwe n'ibyo kandi noneho aba ntibakoze ibyaha bakoze amakosa none niba amategeko yemerera umuntu wakoze icyaha gusurwa nabe uwakoze amakosa umushyira mu kadute rero ndimo ndavuga ngo ibyo tuvuga byose bishobora kuba byo nk'uko bitaba byo kuko ni ibintu biri ku muhanda tudafite usobanura icyabaye neza ariko niba hari urundi rwego ruri muri iki gihugu rushinzwe kubaza uru rwego rwihariye kirimo kuba niba babaze kuko iki kintu kirimo kuba gutya n'igikomeza abantu bakakigumana batyo kizateza ibyago nta cyabaye cyangwa biteza ibyago hari kirimo kuba ejo wakumva ngo haberagamo n'ibindi bayidawe habaye hari umuyobozi wajemo abayobozi bagashwana bikagera ku bakozi bato abo bayobozi mwabatandukanye mukabaha kandi kazi iki gihugu gifite imirimo myinshi cyane
kingombwa ko barwanira mu rwego ngo abacunga gereza bagwemo bego ntambara nibiroto ko bacunga gereza nkugire ngo abafungwa barorohewe harimo bari guprofitira mu cyuho abafungwa baprofitira mu cyuho ariko hari n'abarimo kubigwamo bitewe n'uwo batwaye niba bavuga bati ari inshuti ya Scovia Scovia afunze ngurumva birimo kuba kuri Scovia bikomeye nawe urabyumva Jeje cyangwa birebere mu rugwego rumwe be kumva umuntu ntagatakire kure ngumubwire ngo ari utakisha utaramenya icyatakira nicyo cyonyine urwego rukiye kureba byabo birihariye ubwo n'ibihano bari guhabwa birihariye kuko nayo ntangiye kumva ko byihariye nta cyihariye kirimo n'amategeko ashyiraho urwego afite uko ruvuga urumva ariko rega bino bintu turimo tuvuga ushobora gusanga na transparency ifite ikibibazo Uri yase. Hanyuma tukagaruka kuri ya komisiyo itubwira ko mu Rwanda nta icarwozo riri muri gereza, gereza akaba yirega abakozi bayo. Dekarize rihere muri gereza nako mu gukura. Wabakoze ikirego cyatanzwe. Wa muntu wigeze arega ko yakore wicarwozo ahubwo gereza ariyo yareza abacunga gereza ba Kayumba. Urumba kaba kabaye kugezaho urwego rwihagurukira. Aho mu biro byacitse kugeza ubwo urwego rwirega. Kuko kurega umukozi wawe uba wirega. Eh kandi kuko uba wirega nuko arabyumva ubwo bunyanga mugaye uri kuri urwo rwego kukirwa budateye amakenga kandi urega icyaha kiri nk'icarubozo ariko zikora ikibazo ubwo bunyanga mugaye uziko ari ukuntu umuntu aba n'inyanga mugaye nabyo bikagutera impungenge ugashaka kumenya niyo mpamvu mu rukiko kwemera icyaha ubwabyo byonyine ntabwo bihagije udasobanura uko cyakozwe kugira ngo umucamanza n'umushinjacyaha yumve niba uburyo bivuga bishoboka cyangwa yumve niba nta bandi babigufashagamo cyangwa niba atari ya gahunda yitwa duhishira nuko gutera hari abakoze ibyaha reka njye nkemere ngende ndi umwe bazandwanaho ubwo bunyangamugayo bwa RCS bwagiye kurega abacungagereza abayobozi b'amagereza bangana kuriya ngo bakoze iyicarubozo bishe umuntu urumva umuba wabo bikarangira nyiri ibyago n'undi imbwa zimwonera uzumuntu wonewe n'imbwa hari undi se ni Kayumba mu Rwanda nta wundi ngira ngo biraba ariko urujyano nyine ukazakizana ibintu by'impinduka bikaguhindukira oya Kayumba yazanye ibintu ngo byirutsiro ngo fandi iyo yabaga yavuze twakoraga ibi rekaga hari ntabwo bikora yego bikora hashiseri tiki hashiseri kongeraho na Amnesty komisiyo yabo ishinzwe iby'uburenganzira bwa muntu biri hehe muvande yego barakaye bategetse ba UN Loni barasaba barashaka gutambamira umwanzuro wo kohereza abimukira mu Rwanda ahanda aho ni foto yakoreshejwe ari ya Grandi uvuga ko ubwongereza burimo kwihunza inshingano abategetsi babiri bo ku rwego rwo hejuru mu muryango w'abibumbye barimo gusaba ubwongereza kuburizamo gahunda yabwo yo kujyana mu Rwanda abasaba ubuhungiro muri icyo gihugu mu itangazo basohoye bombi ni ukuvuga umukuru w'ishami rya Loni ryita ku mpunzi UNHCR Filippo Grandi na komiseri ushinzwe uburenganzira bwa muntu muri Loni ni Volker Turk bavuga ko iyi gahunda izagira ingaruka mbi kukurinda impunzi n'uburenganzira bwa muntu ku isi izagira ingaruka mbi kukurinda uburenganzira bwa muntu ku isi abantu se bafite impuwe impunzi sebo bashinzwe impunzi se ndane se bazishinzwe bazifite impuwe buriya ugira ngo nta mpuwe nta sisitemu twarabaragije impunzi kubaragize none si impamvu itera ubuhunzi yo ntibabayiye barabufite kuko ibihugu baturukamo biba byarabateraganye cyangwa bibahiga barangiza akaba ati mutuze hano mwageze mu biganza by'isi icyo ndagihakaniye ndagihakanye afite impuwe nta mpuwe we wagira umuntu impuwe ukajya umuha ukamugaburira ibigori gusa none se ko amafaranga aba ari make none se niba afite ahaniro nihinga ngira saruro niba afite iyi mpuwe impunzi kambivuga ni niyikoremo mu mufuka mvuga se agaburira bose ntacyo agabwe afate na family imwe avuga ati iyi ni family y'icyitegerezo nyiremeye akarima k'igikoni iyo bikozemo ni kwa kundi nka bino bihugu bikize bivuga biti tujyanye umuryango umwe tuwujyanye kubaho neza iwacu aho barota ubwo abandi basize se
babazagerwaho babazagerwaho nyina atakiriho bazakurikiza hundu zawukiriho iyo utabaye mu kintu kugira ngo gisoba ngutuvuga ntihari abantu bashaje ari impunzi akuza ari impunzi hari abantu wavukiye mu buhunzi akaba agize imyaka 30 ubuzima bwo bwose ari ironi bufite mu biganza ntabwo ibufite nyine kubera ko imubona amenyo uzaba abanyafurika batandukanye bari mu bihugu byo mu Burayi no muri Amerika batunzwe na ironi kubera ubuhunzi iyo wagezemo hari arega hari opportunity nyinshi zo gukora ntibabonye se ko hari umuntu wavuze ngo habamo ibishahara bibamo nyine ntuzi hari abantu babakire nk'abantu bakorera aho ni Kigali kuko ngo urasanga ngo n'ugaburirwa amafaranga ababona abaruta y'umushahara wa minisitiri muri Afurika amadolari ibihumbi bingahe byo bikajya bimanuka buri kwezi Grandi avuga ko kurinda abasaba ubuhungiro bisaba ko ibihugu byose bikurikiza inshingano byiyemeje hagira igihugu kigera bigerwaho ngo kivuge ngo twebwe ngo twaremerewe kuremererwa abantu aremererwa ariko muri iryo tangazo Grandi avuga ko iyi gahunda y'Ubwongereza ishaka kwihunza inshingano yo kurinda impunzi ikabangamira ubufatanye mpuzamahanga ndetse n'itanga urugero ku isi ruteye impungenge urabona Ubwongereza bwananiwe bunanirwa iki se hari gahunda Ubwongereza kuri baravuga ko bwananiwe Ubwongereza rwa ni ikirwa ikirwa ariko ze kuba ari ikirwa bivuze ko atari igihugu kiri muri nta kibazo nyine kahubwire ubwongereza ni ikirwa n'ibiki tuzihore ni ikirwa n'imambere wa Ronde barashaka kuba hukwabo muri ntibikuye muri ntibikuriye muri Union Europeane se harani inyungu no kujya mu byari inyungu runaka ubwo kuvamo nibyo bya nakubwiye ko nyine ni nk'uko twakikura muri aya se mu gihe tubona wenda nk'ikisi nk'umutekano muke wabo urimo ho gutugira ingaruka uramutse usubiye no mu mateka pe Ubwongereza nicyo gihugu cyabaga mu bumwe bw'Uburayi kitigeze kijya mu bintu byitwa visa ya Schengen. Ibintu byabo nyine barumva byihagije. Biriha kuko ntibigeze banakoresha ni yero. Buriyo. Reka reka. Ni pound. Bakoresha bashaka kuvuga ati ari vuri sterling. Barahagije. Bo idolari ryacu turarifite na pluto. Ubaje n'abanyaburayi. Izahabu yacu n'ibiki byose barifite bihagije. Hari nibyo twanibye muri Afurika ibyo nta cyangwa no muri Amerika. Kandi bafite na population iri bukonsomye bihagije. Bafite n'inganda bari bujye muri isi bihagije. Hari ikibazo barashaka kuba ukwabo. Rero niba baba niba Scovia nabo hari ikibazo yaba bafiteho. Yego Scovia. Nge nta kibazo ariko mafite. None se Ubwongereza koko umugani wa Garandi barimo kwihunza inshingano. Ubundi ikintu abantu basa nkaho bagitanzeho umurongo ngira ngo sinibuka Perezida Kagame yari akibajwe n'umunyamakuru niba nibeshye aranyuze aravuga ati twebwe ati twasabye Abongereza badusabye ko barabazaga umuntu wakwakira impunzi zirimo kuza iwabo twebwe tuzi igisobanuro cyo guhunga tuzi Libya abantu bose bari ku isoko bacuruzwa n'ibindi twarabakiriye tubacumukire by'igihe gito ikindi gihugu cyumva cyabasha kubakira nacyo kijya kiza kibatware ariko n'ugeze hano agasaba kwigumira ntawe umubuza ibyo rero ntekereza ko ari ku Rwanda rwafashe icyemezo cyo kwakira abo bantu u Rwanda rwo nta kibazo icya kabiri umuntu ufite inshingano zo kwakira impunzi ubundi ku isi usibye ko barazifite hano hari amategeko Garandi asomye biriya barababeshye ni nk'ukuntu ababyeyi tuba tuzi ngo leta izaturerera abana izaba ducungira ntabwo ibaturerera none z'Ubwongereza bwagiye muri Loni kugira gute ko rumva kujyamo rukwemera umva ntabwo ibihugu biri muri Loni biriho gufata abaturage bananiwe gucungwa n'ibihugu byabo ngo babarere barabacunga ntabwo babarera ntabwo babitaho umuntu iyo atakaje igihugu niwe aba yatakarije niwe aba yaburiye ubuzima ubundi rero Abongereza niba bo no gucunga byabananiye ntabwo arimo ngo bataye inshingano inshingano bafite se bafite inshingano zo gutunga abaturage ba Libya Libya ntabwo ari igihugu gifite ntabwo ari ikinyamuryango cya Runi babahungiyeho ntabwo kuki bahunga abo Bongereza uvuga n'Abanyamerika nibo barashe Libya yarashe ni Otani yarashe nyine yego
umuntu araza gutwikira inzu arangiza aravuga ngo niwe uzakurerera abana harakubeshye aba bakongomani birirwa bambitse ibifankarati babwira ngo bajyanye muri Amerika n'ahandi nibo barimo gusenya Kongo yabo kunze ukambwira ngo umuntu arakwakira ngo akufite imbabazi ntazo umuntu urimo kuvuga rero ngo Abongereza batakaje inshingano cyangwa n'ibindi bihugu batakaza inshingano umunsi wa mbere bakora intwaro kirimbuzi bakazohereza mu giturage zikarimbura bene gihugu nta nshingano batakaje icyo batakaje ni ubumuntu kandi bamaze igihe batabugira kuba bateza ibyago aka karere n'isi muri rusange niwo munsi batakaje inshingano wowe urimo uravuga ngo urakira impunzi z'abantu icyo gihugu cyabo bahungamo ukaboherereza y'imbunda iyo umuntu aguha inkunga y'imbunda aba arimo kugarura amahoro cyangwa aba arimo gutera inkunga intambara rero uwo wavuze ngo batakaje inshingano nta nshingano batakaje ahubwo ibihugu byacu bya Afurika n'abandi nta nshingano dufite zo kwita ku baturage b'ibihugu byacu hanyuma rero ibi bihugu bijye bihama hamwe ingaruka biteje ahantu bijye byirengera n'ibizabazira barinda babyirengera kubera iki se barababyaye nibo bateje ibyo bibazo nta bibazo bateje niyo mpamvu barohama mu nyanja bakabaye bareka kurohama bagashinga ibirenge iwabo bakarwana inkundura ego umuntu iyo akurwanya azi kuri umwihambirizi ategura intambara akarundura kandi yarimo kuyitegura bitumuramo iminsi rega Skovi menye ko umuturage ahitamo kurwana yavuga ati igihugu kindi cyaraduteye naho abaturage mu hagati yabo harimo uburyo leta ibarwanisha biragoye ko umuturage azahangana na leta ntabwo ikibazo ari leta ikibazo ni ubutegetsi rero Abongereza ntabwo batakaje inshingano kuko ntazo bagira ahubwo icyo bakoze nta mutimanama bafite wo kuguma n'abariya abaturage n'abariya wumva barwana bati ntibagende buriya umwe akavuga ati bagende undi ntibagende biriya bari ku isoko barimo baracuruza biriya bikorwa ni isoko ry'imari n'imigabane ni isoko ry'imari n'imigabane reka twemere ko bagenda namwe mwemere ko batagenda babone ko harimo abafite ubumuntu umwe mutabufite tubagira nk'akadenesi mwamanutse mwazamutse biriya nabyo bakavuga bati ntego yaturwanye ibarwanaho byahe kandi ariko ari kubakinira ya tiyatire inyungu zabo barimo kubara zamara kuboneka bagafata icyemezo cya nyuma utagize mu ruhare je harimo miliyari eshatu z'amapawundi rega muri iyo diru none je kandi hari amahoteli abo bantu basanzwe babamo asoze ngo barashaka ko mwaguma kuko babakunda ariko harimo baribaza nibagenda nibwo tuzunguka cyangwa nibwo tuzahomba bagakora imibare bazahomba ubwo rero ntabwo ibyo ngibyo ubu noneho byarangiye roni niyo yagize imbabazi ariko imbabazi za roni nazo ni nk'izo urwego rw'abagereza rwatanze nazo ziteye impungenge za roni sinzi ngo yababariye abakongomani noneho dufite ikibazo cy'ukuntu aba bantu bazaza mu Rwanda ukagira ngo mu Rwanda ni ikuzimu ubuhere ntabwo amaze imyaka 33 ahubwo ubwo yabyemeje roni ikabyanga ubwo roni irabafata roni yabajyana irabatuza isi kereka nibajyane niyo ruke mu cyiciro roni sibaho ko ari nk'umwuka wera irabatuza isi roni ko ari nk'umwuka wera umwuka wera bavuga ko uba muri Yesu ukaba no muri twe ubwo rero ubera hose icyarimwe iyo niyo roni mwese nita emera ko baza mu Rwanda Abongereza bashaka biragenda bite rwose niri Abongereza bafitemo inyungu si ubu baragiye babwira Roni ati muhaguruke batadutwara reka buriya Roni nayo iragira ngo Abongereza uwabivuze bamuhemo akantu bamubwira bati ceceka nyabuna none se mbwira wa mugabo mwari mwanditse nabi nyabuna avuga perezida w'abafaransa baganiriye ku bibazo by'umutekano mahoze nibaza hari indi nyingi isigaye ku bijyanye n'umutekano mu karere itaraganirwaho ubufaransa ni bamwe mu bantu bazi neza ikibazo cy'aka karere iyo ntego ndacyayibuka sentimenti ya yoranda
Bego ori burabivura bivuga byoroheje. Kurusha undi wari we wese. Twitter yavugaga ko bazi umuzi n'umuhamuro. Kurusha undi wari we wese. Eh. Perezida Kagame na Macron baganire ku mutekano muke uri mu burasirazuba bwa Congo, igice gituranye n'u Rwanda mu burengerazuba bwarwo gushyira amajyaruguru nyine. Perezida Kagame aherutse kubwira abanyamakuru ko mu bantu hagati y'u Rwanda n'u Bufaransa ngo umeze neza kandi ko ibihugu byombi bikorana byinshi. Umukuru w'u Rwanda yavuze ko nubwo umubano warwo n'u Faransa umeze neza, hari bamwe mu banyapolitiki bo mu Faransa baheranywe n'amateka mabi yaranze u Rwanda rwa nyuma ya Jenoside. N'u Faransa yagize ati umubano wacu hagati y'u Rwanda n'u Faransa ni mwiza kandi wabaye mwiza mu bihe bya vuba aha. Icyakora nyuma y'ibyo hari amateka maremare arebana n'ibyabaye mu myaka 30 ishize. Muri rusange Perezida Kagame avuga ko umubano w'u Rwanda n'u Faransa ari mwiza. Ingingo muri rusange y'icyo baganiye ku mutekano ntirakomozwaho kugeza ubu ngubu mu biganiro bagiranye. Ariko urumva mu karere ushobora kwibaza ngo baganiriye kuki kindi kirenze. Nta kintu baganiriyeho kirenze icyo basanzwe baganira bibukiranyije, ahubwo wenda umwe akabaza undi ati bya bindi twavuze bigeze. Macron se wenda ari bugaragare kuri televiziyo avuga ati u Rwanda twavuganye ko rugomba gukura ingabo zarwo mu burasirazuba bwa Congo kugira amahoro aboneke, aho yaba akoze hasi ibihumbi bigatumuka nk'ibyo hariya. Amaze kubona yuri indege ntiyari ko cyose Macron azubwenge ni kuri telefone azubwenge ari ibintu adashobora ari ibintu utokinisha. Amaze kubona telefone yikupye agahita abivuga se cyangwa agahita abyara agahindukira akavuga ibindi. Icyiza njyewe urankunda abagabo iyo baganira buri umwe afite icyo akeneye ku wundi, nicyo kintu cyonyine buriya nanga kujya Burikari niyo yashinguye ibirenge agahita agenda akandika ibindi. Buriya mba mubwire wowe nujya nuba ufite biro uri kumwe n'umuntu umwiganiraho ukaba uzi ko nta kintu agukeneyeho amahamwe rero akunyuka. Hariya rero noneho natwe dufite umuntu ku gakane. Hariya rero niba umuntu afite icyo akeneye ku wundi biroroshye. Kakoze niba turi agahubwo tu ntacyo badukeneyeho. Ntihari igihugu kidakeneye u Rwanda se? Ntabwo bavuga ngo ntacyo, dushobora kuba tutari imodoka ariko tukabikira ruhambukiraho bafite aho bagiye. Ushobora no kuba utari imodoka n'icyagutwaye ariko wakinyuzeho. Ushobora no kuba utari imodoka yuzuye ukaba uri nka vura wenda. Ushobora no kutabavura eh wenda ukabasaba imira ye ireba inyuma gusa. Nta gapiyese kari ku modoka kadafite umumaro. Yego Scovia arakoze. Ntakubwiraga nti ngiye rero ikibazo ingingo wari urimo uvuga nayumvaga. Yibazaga ni iki kintu baganiriye ibiganiro byo kuri telefone n'ubundi kubera ko utabyumva. Ariko ushobora kureba ibirari by'ibihari. Umuntu uzi igihe tuzamenya icyo baganiriyeho nyuma ntihazabura nka Charge d'affaire cyangwa ba mukuru arinda abavugizi ku mpande zo ukumva bagiye bavuga mutumba. Wewe ubundi mukuru arinda iyo yaduhaye ikiganiro dukuramo amakuru menshi cyane y'ikirenze y'ibirenze ibyo tuba dukeneye. Aje no kubasomera itangazo ukabona mu hagati harimo inyuguti zitagaragara ariko reka nguhe nk'urugero. Hari ibintu bitavuzwe ntako byaravuzwe mu kiganiro ariko hari message ya nyakubahwa Macron Emmanuel. Yego hari ibintu bitagaragaye ariko inyuma y'amarido ntako byabaye ngo hari n'ukuntu byabaye noneho urabona ntibyabonwa na bose ari ukugenda kwakundi twe twigendera ku mihanda n'ibiki byose tukajya kubona ukabona umunyamakuru arakibashije gutya atase ko nabonaga byari kugenda gutya nkaba nzi ko bitabaye. Ijambo rya runaka ryapfiriye mu byuma. Hari igihe honorable wacu kera kiyobora minisport bigeze urabona ushobora gushyira ku mashini agafurashe kariho ntuze kariho nk'indirimbo y'igihugu runaka urumva noneho furashe ugacobokoraho utakopiye noneho wowe washyizeho ntuze washyize nk'iyo ndirimbo kuri playlist indirimbo y'igihugu kimwe ijya irakinika bakinnye ikindi gihugu
yavuga ati iki kintu ntakiri kuri iyi mashini. Umudije umufite urashyuha. Ndabyibuka urwanda rwari rwakigira ribishya. Bajya kumubwira ati nyine umuntu aduhe ka gafaranga. Ukabyarangiye indirimbo itaririmbwe nyine bayiririmbiye ku munwa. Ikiza nuko hari abenegihugu bayiteye. Urumva rero ko aho ngaho harimo ibibazo bikomeye cyane. Twigire kuri za nkuru rero zirimo n'iz'abamotari. Zikunda kubi, inkuru z'abamotari zikunda kubi. Aho akaba ntibake twohereza ubutumwa. Mfite nta butumwa buhari. Ntabwo nigeze mbona. Bwa bundi atari ubwa YouTube. Bwa bundi. Ariko hari ubutumwa mfite. Ndabufite. Mbere yuko tujya ku nkuru z'abamotari, hari umuntu watwandikiye aratubwira ngo undi mu butumwa ati hari ahantu hari inganda hano mu murenge wa Runda ngo ni muri Kamonyi cyane, ubu bazitegetse kujya zifunga saa moya ngo hari umukozi wa leta utaha saa mbiri w'umwavoka ngo ukeneye gusinzira. Oya. Ariko nubwo ibintu tuba tubivuga tugaseka. Nanjye namureka agasinzira pe. Gakeneye gusinzira. Inganda zigomba gukora amasaha 28 kugira ngo zitangire. Za kiterateje zikamwishyura zikazivira mu nzira. Akagenda pe. Saa moya. Gahibaze. Gakeneye gusinzira. Saa moya za nijoro. Ngo ni umwe rukumbi. Ngo abandi baturanye nta kibazo bafite ngo habe namba. Ngo izo ni inganda 10 zikora kawunga. Ngahumva. Kandi ubwo turayikeneye. Hari igihe igishanga gitera abantu cyangwa se mwe mukagisatira, ariko hari abenshi igishanga cyarabasatiriye. Cyabasanze ahantu bari mu ruganda rumwe mu Rwanda igishanga cyasatiriye. Ngaho bintu mba ntashaka kuvuga. None se urwo ruganda uruzanye ngiye nkubwiye ko hari abantu b'abahinzi bamwe na bamwe abantu bose bari barasatiriye igishanga. Ntabwo nshaka kubyumva ibyo by'inganda byihoreye. Ndimo ndakubwiye hatari abantu b'abahinzi b'umuceri. Igishanga cyaragutse kirabasatira. Ibyo bintu by'inganda rutangiye. Reka twese tugata twigumire muri Kawunga. Inganda za Kawunga 10 zirafunga saa moya, kandi buriya inganda za Kawunga nyinshi uzarebe n'ahandi masaka. Ugiye muri kiriya gice cya Dubai Port hirya yaho. Habayo naho inganda nabo bagiye kuzashyira n'igice cy'inganda harimo n'abatangiye kubarira. Yego. Inyinshi zihari ni za Kawunga. Kawunga nyine kubera ko twahinze ibigori. Noneho zo zirara zikora. Niba tubajya bavuga ati nyine twarabimenyereye, haba hari urusaku. Ariko ntabwo twishimye niyo mpamvu bashaka kuzakwiba. None se abantu baba mu gisimenti cyo mu kajagari hirya iriya, indege ko zibanyura hejuru bibabuza gusinzira. Urukiko rw'ihorere. Rwa Kanombe rukuru rwa gisirikare. Iyo rurimo ruburanisha, hari amasegonda acamo rutari gukora. Kubera ko indege iri guhita. Ko batararwimura. Urukiko rwo rwose ruri mu rukiko kubera akantu k'amasegonda abiri. None se. Ariko nta muntu ugomba gutura muri zone y'inganda, si ibisanzwe. Uwo ari we. Si umuntu cyangwa si uruganda rugomba gutura aho umuntu atuye. None se niba zone barayihariye inganda, uwo muntu aratura amashaka iki? Hari inganda 10 ariko umunyamategeko ngo wa leta, umukozi wa leta utaha saa moya, saa mbiri. Umukozi wa leta w'umwavoka. Ngo ni umwavoka. Urumva abaturage bazi ko ari umwavoka kandi ari uwa leta. Leta sigira umwavoka. Leta zabura abavoka. Wenda bayireze. Ushobora gusanga ari nk'umugenzacyaha cyangwa umushinjacyaha. Narisa abo banyenganda ariko nabo ubwo nyine. Kuko abaturage ubwo nyine bazi ko ari umwavoka, babona agendana amakanzu wenda. Asa umwavoka yavuye mu rugo agenda yambaye cya gikanzu. Kugira ngo abakange. Yabemeza se. Abanyarwanda ko batinya imyenda. Yambaye cya gikanzu. Wa muntu we. Umwavoka. Ubwo bababwiye ngo mwese ni mwanga, amategeko arahari. Kandi itegeko riri gukubita ahita akubita kubita ahita akwimura. Ariko nyine iki? Iyo mu Rwanda agenda akabwira dogiteri Nahayo. Hano hari inganda zinsakuriza bihabanye n'ingingo ya kangahe y'itegeko rigira gutya na gutya. Uranga gukora icyo amategeko ateganya, ndabajyana mu nkiko. Akabajyana mu nkiko da. Ariko ibyo bintu birabangamye. Abikamonyi ndaba umurenge wa Runda ndabasuhuje bagiye kwimurwa n'umwavoka. Dukeneye inganda zigiye kwimurwa n'umwavoka. Inganda nako. Hano hari kuvuga ngo umwarimu wo mu ishuri gaturika rya GS Catholic riherereye mu murenge wa Rusororo Gasabo. GS Catholic niko ryitwa. Ndabona yanditse ngo GS Catholic ubwo se si Rusororo rihere. Ndaje turabibona ikigo cy'amashuri
GS Kabuga cha muri rusororo yandikiye umuyobozi w'ikigo amugira inama amusaba guhagarika imyitwarire mibi idakwiye kuranga abayobozi ati ibikorwa byanyu byo kumpoza ku nkeke rero umuyobozi muntoteza bigaragaza ko hari ikibyihishe inyuma ahubwo ako demokarasi ni nziza ndayifuza ibigizaho umwari muyivugira rero kaba kabaye buryo sawa cyane nge nkubwira impamvu nkunda demokarasi niyo ni imwe mu mpamvu intwaro rusange ni intwaro rusange wese yayitwaza cyane niba rero rero yanditse ku itariki 19 z'ukwa gatatu yandikwa n'umwarimu bita Mushimimana James umwarimu w'ikigo cya GS Kabuga bwana muyobozi w'ikigo cy'amashuri GS Kabuga rero impamvu mwandikiye gutanga ibisobanuro ati bwana muyobozi mbandikiye baro ngira ngo ntange ibisobanuro ku ibaruwa mwanyi nyandikiye mu binsaba sibyo mu byukuri muyobozi mushobora kuba mwaribeshye niba mutarabikoze nkana munshinja ko ntaje mu kazi kuwa kane ku itariki 14 z'ukwa gatatu 2024 kandi narakajeho mu gitondo sa mu masaa 2 nkataha nimugoroba mu masaa 11 nkuko bigaragazwa na fingerprint nakojejemo kuri uwo munsi aho yabeshya gikumwe yagitiza umuntu akakizana watiza igikukire kugikaza wagitiza umuntu gute system ahinga hita iza gucuruba system ni icurubanza vare aho ngaho ati cyakora amushyireho icyakora yego icyakora kuko nasanze ntari kubagombaga guhagararira ibizamini nk'uko bigaragara ku mugereka w'ibaruwa nagiye kwa muganga mu isaha imwe nohereza message ushinzwe amasomo DOS Prefedezetide kandi namwe yarayiberetse yabahaye kopi ati kuba rero mwarirengagije nkana ibi byose mbasobanure mukanyandikira munsaba ibisobanuro mbona mwaranze kunshyira kuri liste de surveillance mubishaka ngo muntege umutego bavuga bati ntiwaje ku kazi iki gihe ngomba gutanga ibisobanuro kandi uko kazi kari bukorwe nturi no ku rutonde rw'abari bugaho kandi uri kuratanga ibisobanuro by'uko utagakoze urumva ati muntu mwarabikoze mu ntego umutego ibikorwa byanyu rero muyobozi murasoma ibyanditse ibyo mu ibyo kumeza ku nkeke muntu woteza buri munsi bitagaragaza ko hari bigaragaza ko hari ikibyihishe inyuma cyagakwiye gusobanuka kuko aho kunshima nk'umwarimu watsindishije abanyeshuri benshi mu isomo nigisha nkaza muri grade 1 ahubwo muranshi intege muntoteza bikaba binko bikomeje kugira ingaruka ku bana turera ndagira ngo rero nsoze gutya bwana muyobozi mbagira inama yo guhagarika kuntoteza gutoteza abarimu mu bo muyobora haba hari icyo mubifuzaho batakibaha mukabagendaho mumbuza amahoro ndetse mukifuza ko mutakorana ku kigo kimwe iyo myitwarire idakwiye umuyobozi nkamwe isenya ikigo kandi ikadindiza ireme ry'uburezi duharanira mbaye mbashimiye bwana muyobozi uburyo mwakira ibisobanuro mbahaye mushimiye Imana James shyiraho isinya bimenyeshejwe umunyamabanga ashinzwe ibikorwa w'umurenge wa Rusororo n'abandi batandukanye umwarimu arikingije arangije aribohora uyu arikingije aranishimangira araniwohora ku wa gatanu ariko abantu batwumva ni igiki kiri mu bantu bose nabonye bagiye batanga ubutumwa bavuga ngo nyamara mu mbuga zitandukanye z'abarimu dufite hano nyamara mu bigo hari ibintu bikorerwa mu by'abayobozi bigira ibigirwamana ngo bakabangamira imibereho ya mwarimu mu kazi hari ikigo hari ibigo bimwe na bimwe bivuga ko biri kuri stati zihariye bya leta nyine biri kuri stati zihariye nyine bitewe n'ubuyobora mbaraga twigendere amakuru nayo n'andi atandukanye turagenda tuyakusanya tuzagarukaho n'ejo hari iminsi tuzagarukaho iminsi iracyahari ejo ni kuwa kane no kuwa gatanu harahari genda risamwe mutugire nanyi nitwa Shadadi Habimana kigano nitwiba ture dushimiye na tuyo kubanga bwa tekinike abafatanya ibikorwa bacu batandukanye mwagiye mubabona kurushaho kubagana niko murushaho kudutera inkunga mu biganiro byacu bidasabye ibindi bintu byinshi mwirirwe neza.